nyine twarakundanye nyine urabyumva nawe, umuntu mwakundanye ntago ntago birangira gutyo. Nyine n'ubundi ndacyari inshuti yanjye kandi nawe ndacyari inshuti. Josiane, amakuru amakuru ni meza. tusanze wasohotse uri kunywa agakawa, ese ni kukunda cyangwa nuko arikwakonje? Nuko hakonje ariko ndanagakunda cyane, buriya karafasha. Nicyo kinyobwa ukunda cyane? Nicyo nacyo kiri mu binyobwa nkunda cyane, ariko ntabwo aricyo nkunda cyane kuri cyonyine. Iki ndagika cyane ni iki? Nkunda n'imitobe buriya. Josiane, hashize iminsi tubona umusore kuri Instagram postinga arira avuga ko agukunda, ese nawe waba waramubonye? Nanjye naramubonye. Wabyakiriye gute? Nte ntabwo nabitinzeho cyane kuko nabonaga nyine yibiri mu kazi kepe. Mu kazi ke gute? Kandi twe tunavuga ko nigeze kubona post avuga ngo ubundi ngo ashaka umukuru, ngiye hariyo nabonye ibivuga. Ubwo ngubwo urumva ari akazi cyangwa ubwo ni urukundo? Ni akazi, kuko ikerekana ko ari akazi abivugira nyine kuri YouTube. Kandi tuzi ko abantu bakora kuri YouTube bose aba YouTuber baba bari mu kazi, rero nawe nyine ni akazi kuko abaye ari urukundo yabinyibwirira. Ese yaya kuvugisha? Aranyandikira, cyakora yigeze kunyandikira. Umubwira gute? Nawe umuhaye urukundo, aramuvuze ngo iyo undi muntu wakunze nawe uramukunda? Wi nago n'ubundi mwanga, nanjye nago mwanga, ariko nyine ibyabakora nta kintu bimbangamiyeho, nta nicyo bintwaye, ndabimwubahira. Josiane, umuntu yakibaza ati se ubundi reka tuvuge ku bintu byuzuye mu busanzwe cyangwa se mu by'urukundo, ase uje umuntu kugira imyaka ingahe? Niba mu gihe gito yanduzuza imyaka 24. Watubwiye igihe cyo kugira ngo tuza kumi n'amazi? Ubwo mvuka rokende z'ukwa munani. Ndumva ari vuba ahangaha. Byumvikana ko twavuga umaze gukura somehow, muri avatse undi Josiane, amateka ye yuruku mu rukundo ni iki? Ifashe gute? Ubu ngubu ufite umukunzi cyangwa ntawafite? Ubu ngubu nta mukunzi mfite. Ese hari uwo wigeze kugira mu ex wawe cyangwa se nkuko akunda kubyita? Ndamufite umu ex. Waduhaho nk'inkuru ntoya nyine, igihe mwakundaniye, ese ni muhe mwaka? Mwege muri make ukatuganiriza ku bwo buzima. Nyine twarakundanye ariko nyine twari tukiri abana, twigaga nyine twari abana biga mu masegonderi. Nyine dukundana nta ntego dufite, ari ukwinezeza gusa. Nyuma yaho rero nyine ntago twinyine nta kintu twapfuye, ntago twatandukanye, ariko nyine twabaye bakuru, buri wese aba konsantere n'ibintu byinshi. Mbega nyine dushaka kuba abantu bakuru, ibyo bingira byo gukundana tubivamo ko byari ibintu byari by'abadolesi. Ubungiye muhuye ubona nta kantu kakirimo? Nyine urabyumva nawe, umuntu mwakundanye ntago ntago birangira gutyo. Nyine n'ubundi ndacyari inshuti yanjye kandi nawe ndacyari inshuti. None se uwo musore navuga wamuzwiho gato, ntabwo uvuga ngo amazina ye, ariko tubwira ati wenda yari ameze ukuye, y'umuremure, imibiri yombi. Yari muremure nako, ni muremure na n'ubundi ntaho yagiye, ni muremure. Wari kwitwa kujya uwo musore mwakundanye, ese ni nk'ikihe kintu umwibukaho? Yari umwana mwiza. Yari umwana mwiza. Nk'iyi like nka moment mwagiranye cyangwa se ibihe mwagiranye, nyine kuvuga ati hari umunsi wenda twasohoka nyine ikintu umva ndishimye, ntabwo njye mbyibagirwa? Ni byinshi pe, ako umunsi yansuye mu rugo. Ese duhe nka story, hari ukuntu abantu nyine hari ukuntu murayumva se kumenya sonde abantu ni gute yakwaproshinze, cyangwa se ubundi yabikubwiye kuri telefone, cyangwa yaraguhamagaye ati ngiye ndagukunda? Oya, iryo ngiryo ni ibanga, ntago nama mfiyo kubwira byose. Ibyo ukuntu yabimbwiye ni ibanga, ariko ni umuhanga, njye namuhaye amanota. Harimo abahungu ubu usanga nta kintu bizi, ariko namuhaye amanota naravivuye. Yitwaye neza? Yitwaye neza cyane. Ese umva wowe uteganya kongera kugira undi mukunzi nyuma yaho ngo mutandukanye, cyangwa wihaye igihe, wihaye pause? Cyana pose nihaye, ni numva binyi bura, ni ibintu bikuzamo tu, ni ibintu bikuzamo utavuze ngo ndabitegeka.
nkuko icyo giye byanje bo nkumva nyine ngomba kujya umukunzi bunabwo nibinzamo nzongera ngira umukunzi umusore uri hariya ukunda Josiane parabonye kumufana gusa avuga ati ngende shaka umukunzi wanje byangombwa tukana abana ni nk'icyo yishyamubwira cyangwa se ngo ati yitwara ate muri make oya yitwa ngewe umuhungu nzabona nkumva mwiyumvishemo nzamukunda ariko sinabona uko mvuga ngo amuhungu zitware gutya wapi nk'umuhungu we wumva wifuza ko yazakubera umugabo wumva se bari umeze gute imyitwarire umva umushakaho ni iyi so nyine umuhungu witonda pe umbego tuzahuza sinamenye uko mvuga ngo imyitwarire azaba afite ko izaba imeze ariko umuhungu tuzahuza sa umugabo wamaze kumenyekana nta basore batangiye kwandikira bagati ariko bari se pana nkuri warize kuri social media nta bara kwandikira bari se bavuga ati ngiye koko mukamwana aho ati ngiye ndifuza ko twakundana ese ngiye ko abantu bose babambira ko bankunda bose ari abasore ari abafite gahunda ari abatayifite bose niko babambiye bambwira ko ngo bankunda reka ntiwareba ntago namenya kuvuga ngo nta mbega nta uri serio navuga bimbwiye ni gutyo nyine ni intera imwe bose baba ari y'abanyarwanda muri rusange yo kumbwira nyine ko bankunda wa mugani ukomeje ikintu cyo kuba seri hari ukuntu tujye twumva ati se wa mugani ni gute wewe umenya umuhungu uri seri ko batuye nguye kuko ndabona ko afite gahunda ubwo yawe ndana nabibwira n'abagira umuntu abanje ubundi ntago umuhungu uri seri ntago aritonda nyine agakora ibintu yitonze ntago ari wawe nduhuruduka uyu munsi muntu bwa mbere mubonanye wari umuzi ndagukunda atangiye kukubwira ibi mitoma myinshi kandi ntiwari unamuzi njye ntago ngomba mbona ko ari seriye ariko nyine nk'iyo mumaze igihe mpuziranye nyine akakubwira ko biba binumvikana ariko ntiwavuga ngo umuntu akubonye rimwe cyamubonanye bwa mbere ahise avuga ko aragukunda ntago mba numva ko ari seriye umuntu Kazimir nibyo koko Kazimir dukunda kuba turi kumwe ariko buriya nyine biterwa n'ahantu hari nk'igihe usanga nk'ahantu tugiye twese tuhahuriyeho tuvuge niba ari nk'ahantu bantumiye ugasanga nawe bamutumiye ugasanga niba event runaka yabaye nawe nyine yarayijemo tugahuriramo gutyo ariko n'abandi nabo tujya duhura twifotoza ariko nyine bigara sinzi ukuntu mbibona nari ngibona gusa simbi ariko njya mbona kenshi n'ahandi mwagiye ku mashuri na hose mubona muri kumwe cyane umuntu yagira ngo wamugane hari ukuntu mwashyize imishinga yanyu hamwe burya nyine hari n'ukuntu banamugane usanga burya iyo muri abavandimwe mu rugo mwese muvuga ku babyeyi bamwe hari umuvandimwe umwe usanga wamugane si uko rero mukundanye kurusha abandi ariko nyine nk'umuvandimwe wiyumvamo cyane ukata wumva nta wundi nyine wari tuhabwira ngo mujyane nta wundi wari tugira ute nyine so Kazimir rero nawe ni gutyo byagenze nanjye ubwo mbona nisanga namuhamagaye cyangwa yampamagaye cyangwa tugasanga twahuye nk'ahantu kurusha wenda abandi Josiane tubona wambaye made in Rwanda ese ubundi mu myambarire muri rusange ukunda kwambara iki wenda duhere hasi tugere hejuru inkweto wambaye ukunda kwambara izihe yihe marike mbega iyo wumva kwambaye neza wambaye gute iyo numva ko nambaye neza ngiye biterwa n'ahantu ngiye nk'ubu hari nk'ahantu ngenda yenda bikansaba kwambara ikanzu ahandi nkahagenda bigasaba kwambara pantalo okay so rero nk'iyo nambaye neza wenda mba numva nambaye ikanzu ndetse nahahize nambaye ikanzu ndetse n'inkweto nyine za hotaro Josiane wagiye ugira abafana benshi mu gihe wari mu ishanwa ndetse bakugaragaza ukundo cyane ese uteganya nk'igikorwa cyo kuba hari ukuntu wazahura nabo muri rusange cyangwa se ugenda ubageraho mu bice bitandukanye wenda tukaba tutaramenye uko bimeze nibyo koko nagize abafana benshi yego hari abo nagiye mumura nabo ku bice bimwe na bimwe ariko uko mbyifuza numva nazakura hari igitaramo nzategura bose bakazamo tukishima nk'abafana ba Josiane hari abo twijwe ngo banarwanye ese nk'aho ngaho wumva wagiye barwana ishyaka rikomeye nta kuntu ugenda bubegera ku giti cyabo gusa nagize no mugisha ngira umwe muri bo tubonana nabyumvaga gutyo nkumva ngo abafana barwanye ngo bapfa Josiane ariko uyu munsi rero nari nishimye uko naje guhura n'umufana wanjye n'umwe muri abo ubu warwanye
arabimbiye ati rwose wa muntu wumvaga arimo ararwana n'umuntu ngo wapfuye ko hari uwanyise ngo avuze ngo Josiane ni mubi hanyuma nyine ararwana pe yangiriye neza arabimbiye ati burya ni njewe ni njewe wabona gutu video twacekanye ni njewe byanshimishije iyaba nabandi nari kuzababona rwose abantu bagiye barwana bapfa Josiane urukundo abantu bakugaragariza umunsi kuwundi ese navuga we ubasha kubyitwa mu cyangwa se ugenda ubyakira uti munsi kuwundi ni ibintu numva bimbera bishya buri munsi ntago mba niyumvisha ukuntu nyine abantu bose kumeza kunkunda hari n'igengera ngo byararangiye kandi buryo biracyanakomeje nabonye ko uyu mwaka wose pe ari umwaka w'urukundo kuko hari nk'abantu bakomeza kumpamagara mbega hari abantu bakintekerereza cyane nkabona umuntu ari kunekeza ari kumbaza ibi n'ibi mbega bigaragara ko abantu ntago bahwema ntago barambirwa ntibacika intege barakomeza bakanyereka urukundo pe hari ukuntu byagendaga bivugwa abantu bakuvuga ati iyo umuntu akenshi amenyekanye hagiye cya ku bantu bamenye bagitangira ese wowe wabashije kubicamo ubu ngubu nta njye nicyo kintu cya mbere nakore hatasi cyane cyane babandi twiganye bamwe twiganye muri secondaire babandi twabakuranye nyine twa duturanye mu rugo nibo ba mbere cyane nkomeza kubana nabo mbega za nshuti zanjye za mbere nizo zikiri inshuti zanjye n'ubundi ntaho mbega nta rundi rwego nagezemo ndacyari wa wundi iyo ngeze muri famiye nyita mba Josiane wo muri famiye wa kera niwe nkiri Josiane muri aba classmates ni Josiane wa wundi nta cyahindutse mbega bose ndacyari wa wundi usibye nda kuba naramenyekanye nkajya n'izindi nshuti nshyashya ariko muzari zihari mu miryango nayo ngiye mbamo ndacyari Josiane Josiane katugaruke ku buzima bwato buri hanze ya Kigali kuko akenshi usanga n'ubuzima na benshi muri twe gusanga Kigali twaheje mudukuze tuje gushaka ubuzima n'iki tuhe ku buzima bw'umu cyaro aho wakuriye n'iki uduhemo nk'ibintu watubwiraho cyangwa se nk'umunsi umwe utubwira ati ngiye nabaga ndiyo byagendaga ku nguku nabyukaga nkakora ibi mbega uduhe nk'umunsi umwe mu cyaro ukuntu wagumeze kuri wowe umunsi umwe mu cyaro ukuntu wagumeze nyine birumvikana nakundaga ndanga kwaba muri vacances ariko nabwo kera ubundi mu cyaro narabyukaga nkasenga ubundi nkakora nyine imirimo nkateka nkakora imirimo mbega nyine yo mu rugo bikarangira ese ni nk'iki uzi guteka Josiane ibiryo byose nyine mu cyaro wenda bateka ibijumba bagateka nyine n'ibiryo bibingi bya Kinyarwanda ni nk'icyo kintu ugikumbura ku buzima bwo mu cyaro reka ubuzima bwo mu cyaro ngiye ni nk'ubundi bwose nta kindi gitangaje ubuzima bwo mu cyaro n'ubundi ni ntabwo buzima wenda usibye ko icyari dusara ko nsigaye mfite ukundi mbayeho ariko si byateye no mu cyaro cyangwa mu mujyi nuko byateye kwenda namamaye nabaye icyamamare ariko ubundi mbona na byose ari kimwe Josiane dusanga tumenyere ko bwana singfunga tsantu like nko nkiyo uri kuruhuka nkushaka kuruhuka ese ni ukora iki iyo ndi kuruhuka iyo ndi kuruhuka ndeba tuntu kuno ndicara nka telefone yanjye nkareba kuri social media ibintu biriho mbega bisekeje cyangwa umva radio nk'iyo ubonye nkari nk'abantu bakwandikaho sometime ku ma social media nashyira inkuru wenda zitari zo kuri wowe n'iki ubu byakira gute zitari kuri njyewe zitari zo ugasanga abantu bashyira inkuru zitari zo njye ndareba nk'abantu ariko noneho umuka bya nyine nanjye birantangaza nyitamera nk'undi muntu uri kutureba pe nyita mbona ari nk'undi muntu uri kutureba nawe utabizi nk'abana ko si uko ku bintu no kubera iki yabikoze ako nyine nkumva n'iterambere simbitindeho Wabeza nasokera mu gihe kigari inshuti zawe kandi mukagubwa neza aho ntandi muna kwa cafe tugane hano mu gihe kigari muri Tedemiri aho tubafitiye ikawa zitandukanye ndetse n'ibindi biribwa bitandukanye kandi ku giciro cyiza